Insimaze ariko se mana yanjye, ariko se uyu mugore sinkwa arabona harya ubundi mukarukaka. Karame mugabo wanjye. Enda hano, enda hano. Ndimo ndakumva mama. Enda harya buri uzi n'ibindi. Byagenze bite se kandi? Uyu munsi dufite abashyitsi. Abashyitsi bameze bate se kandi? Gusa nani wabyihoreye ko twabashyitsi uzi abashyitsi dufite? Nabaheza. Ari iwacu hara mu Kagarama hasi mu Gakombe. Baraza kudusura. Kwa Sekamanyo. Hera kwa Sekamanyo. Nabamenye. None se kagira inkuru. Akira hano nkubwiye. Baraje ndabyumva. Ariko se ubu ngubu turabakiriza iki ko mu nzu nta kintu twikirira? Byose byashije nta bishyimbo nta waramutse. Urabona turi bubigenze bacyumva ko. Nuse turabakiriza iki ngambwira nawe. Ngambwiye ihaha rya buri munsi ubu ubona nzarivamo koko. None se ubugira ngo umuntu agira ati enda nkubwira kandi nta bishyimbo ngambwira. Nta bishyimbo ufite mu nzu. Reka reka. Kuki? Se byashije se cyagiye babana nibabiriye cyangwa nitwanagurishije bakajya ku mashuri. Wagiye ureka. Ubu se urabona tukibirya. Se sinare nkugaburiye dodo. Mbabarira. Abo bashyitsi nibaza bararya. Mukaruka umva nkubwire. Ndakumva. Dore ikintu tugiye kujyaho inama nk'abaryi b'imbuto uranyumva. Ndakumva. Inzoka imere nabi hano ariko. Dore ikintu ugiye kunkorera. Izo ni za dodo. Dore ukuntu ugiye kubigenza. Ugiye kugenda. Ubundi ufite iki mu nzu ushingira ku cyumbwira ko ndahaha murarya inyama murarya ibishyimbo ariko wa mugore egerayo ubwo ugiye kunserera. Ubanza harimo n'imyumbati simbizi akirimo. Cyokora n'ibihari genda uyitegure neza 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 baraza bakiriza iyo ngiyo iyo myumbati. None se nta n'imboga ndabaza dodo naguhaye nk'injoro. Akubona mfite amafaranga nkataka inzoka abashyitsi nibaza ngo oya ngambwira. Dore ikintu ugiye gukora. Ndakumva rwose. Iyo myumbati nanjye ngiye kugenda nshakira utunyobwa ndajya aha ngaha mu busatire aha kwa Rugumye. Ndakumva. Zana ubunyobwa bwa 50. Nta kibazo. Zane n'utunyange. Umva mugore wa Karame ubakiriza ibyo we n'abana mwiyaranje. Ngewe ibyo ntabwo sinkirya urabizi agacupa kanwa sinitwa ukuri bonye. Noneho nge ndirwariza ndashaka akaguhara kwa Rutera bakankopa. Nta kibazo. Ntacyo mugore ngaho rero ndebera za nkweto zanjye kangoboka abajeni. Erega ndi umujeni. Ndi umujeni. Igikorwa cya mawe. Uzi ukuntu uteye neza. Yego. Kagira inkuru sha, kagira inkuru. Umva. Ndaho kujya kuzana ariko nyumva sha. Nyumva unyumve mukaruka. Banza unyumve ariko. Rebera na cya gicuma mu nkicyo kinzarira ako se wowe na ubona ko nyota dore. Uzaba mboneka ajya guhaha tubaga. Urakoze ntubona aho bukagira imwe. Era ngezo. Ndahambara ujya kuzana na ya. Rekanze. Ndaraswayo. Niko utabuka abashyitsi badasanga utarako. Ko bananye ni none aho bose murabyo uratinda. Kambe njya gutunganya ya myumbati. Akira. Nta kintu cyo kirimo namba nakamaze. Ntacyo. Mfasha nambare. Mfasha. Mfasha se. Mfasha. Nyambika neza ariko. Urabona se nari kuyishyiramo. Umugore ko akosa. Shyiramo. Ikiriramo nyine. Ikiriramo. Shyiramo. Niko. Kangende. Urakoze ariko rero tegure vuba baraje. Ahubwo genda utabuka. Ya myumbati iri ku mashyiga. Sasa umuranda ariko zana umuranda ushyira. Genda urasanga amaje kubikora. Utabuke. Ndagufata neza. Akira. Sawa. Bye. Ndaje sha. Thank you.